umutware w'ishyamba rya Manyinya na Maganya. Umugabo Rudakemwa yaratuye rwagati mu ishyamba rya Manyinya na Maganya, akaba umutware waryo ndetse agategeka ibirimo byose n'ibyabibagamo. Imyaka irashira indi irataha, Rudakemwa atangira gusaza, yibaza uzasigara ayobora ishyamba rya Manyinya na Maganya n'ibirituriye. Biramuyobera kuko nta mwana nta n'umugore yagiraga. Yigira inama yo gutumiza inyamaswa zose ngo zitoremo uwabasha kuziyobora aba ari we uragwa ubutware bw'iryo shyamba. Akoranya inyamaswa zose maze arazibwira ati, murabona ko ngeze mu zabukuru, iminsi nsigaje ni mike, ndetse ejo n'ejo bundi nshobora gushiramo umwuka hakabura ubareberera. Niyo mpamvu rero mbatumijeho ngo mwitoremo uzashobora guhagarara mu nshingano zanjye. Inyamaswa zose zirarebana zirajujura. Isha iti, intare niyo ikwiye kutuyobora, ni inyembaraga, nta nyamaswa n'imwe yayisuzugura. Isatura iti, nge ndabona Twiga ari ikwiye kutuyobora, ifite ijisho rirerire rituma ibasha kureba hose, bigatuma imenya ibibera hirya no hino, ndetse no mu ishyamba ikaba yamenya ibiri kuba. Impyisi ivugira hejuru iti, reka nimurekeraho, ubugabo si ubutumbi. Nge ndabona Bakame ari ikwiye kutuyobora, ni nyaryenge cyane, mwese murabizi, ikibazo cyose twahura nacyo yabasha kugikemura ikadushakira n'igisubizo. Inyamaswa ziyimpaka rubura gica. Rudakemwa arazibwira ati, ngaho mwese nimugende, hasigara intare, Twiga ndetse na Bakame nk'uko mwabyizeye, dushakire hamwe umuti w'iki kibazo. Nuko inyamaswa zose zirahaguruka ziragenda. Rudakemwa yinjira mu nzu, azana ibiseke 3 bingana, ibyansi 3 bingana, n'inkoni 3 zireshya. Nuko abwira intare, Twiga na Bakame ati, buri wese nafata igiseke azazaniremo inyoni zuzuye, afate icyansi azanzaniremo amata y'imbogo yuzuye, afate n'inkoni azanzanira inzoka ireshya nayo. Uzabishobora niwe nzaragira ishyamba n'ibirituriye. Intare, Twiga na Bakame bifata ibyo byansi bihawe maze biragenda. Umunsi wakurikiyeho intare yazindutse ya rubika ijya mu ishyamba. Mu masaha y'igicamunsi ivumbura imbogo yarishaga mu byatsi bitoshye, igenda yomboka yituruka inyuma n'icyansi mu ntoki igiye kuyikama. Imbogo irasimbuka iriruka, intare iyirukaho ariko irayisiga. Amasaha y'ishoka yarageze maze imbogo ikomeza yerekeza ku mugezi wa Rwinkubo. Bakame yari yicaye ku nkombe n'icyansi imbere yayo yibonye iti, yo yewe Gabaka, mbega ngo abantu barambeshya, ibi bishoboka bite? Ndabyemera nte? Imbogo irayibaza iti, uravuga uduki Baka? Bakame iti, ndeka ntibishoboka. Imbogo iti, ese ni ibiki? Bakame iti, nateze n'umuntu anyemeza ko ushobora kuzuza iki cyansi ngo amatada, ariko nge ndabona ko bidashoboka. Imbogo iti, ishyengo ryawe ndarizi. Bakame izunguza umutwe iti, ntibishoboka rwose ndabizi. Imbogo iti, reka nkwereke. Nuko imbogo igira itya ihagarara hejuru y'icyansi, yivuganyirizamo mu kanya nk'ako guhumbya kiba kiruzuye. Bakame iti, urantsinze koko. Ihera ko iterura icyansi, Bakame iritahira itaha iwayo. Twiga yiriwe ibunga mu ishyamba ireba hirya no hino ishakisha ibyo yatumwe, ijosi ririnda rigagara, bwira nta kifashe. Intare nayo yari ikomeje umuhigo ariko nayo itaha amaramasa. Umunsi wa kabiri Twiga yazindutse iya rubika ngo noneho irebe ko hari icyo yaronka. Izamura ijosi yitegereza hose, irabuka inzoka hakurya mu giti. Uko igenda igana aho inzoka yari iri, igiye kuhagera ibona intare yayubakiriye irahagarara. Nuko inzoka yabonye Twiga ahitegeye yihanze amaso, imanuka munsi y'igiti ngo yigire mu byatsi. Intare aho yari iri munsi y'igiti yicakira umurizo. Inzoka irayinyaruka iyinyerera mu majanja, nuko yisubirira mu mwobo wayo. Nuko Twiga ibibonye iri kubura ijya gushakira ahandi, naho intare igumaho itegereje ko inzoka yaza kuva muri uwo mwobo. Ugorobye iri kubura irataha. Inzoka uko yakiriwe muri uwo mwobo icungira hafi, yabonye intare igiye iturumbuka mu mwobo. Nuko yerekeza ku mugezi kunywa amazi kuko yari yirirwanye icyaka yabuze uko isohoka.
Bakame yaririwe ku mugezi itegereje ko inzoka iza gushoka yahebye. Yumvise inzoka ikonkoboka ku mugezi ndetse iza kunywa amazi, itangira kwiteresha intambwe kuri ya nkoni Rudakemwa yayihaye. Iti 1, 2, 3. Aha, ndiruhiriza ubusa ariko ntibishoboka. Inzoka ibirahageze. Ibaza Bakame iti ibikise kandi Bakame? Nayo iti reka, numvise umuntu wambwiye ko ngushobora kureshya n'iyi nkoni, kandi ndabona bidashoboka rwose n'ubugufi bwawe. Inzoka ikubita agatwenge iti yewe Bakame, nawe uri umwemera gato, yirambikiye hasi nkwereke. Inzoka irahagarara, nuko Bakame ashyira ya nkoni hasi yari yageze imigozi hakurya. Nuko inzoka ikimara kwirambika kuri ya nkoni, Bakame arayihambira, ayihambiza ibirere, nuko iyitera ku mugongo iritahira. Umunsi wa gatatu intare yazindutse mu rukerera, inyoni ziririmba. Ijya mu gice cy'amajyepfo y'ishyamba ahabaga umunyinya wari waritsemo inyoni uruhuri. Nuko itega agaseke munsi y'igiti, irakegera, iragifata maze irakizunguza. Ibyari by'inyoni birahabuka, birahunuka, bijya muri cya giseke. Intare ikubitaho umutemeri, nuko irarumya iti ntacyo, ndajyana izi nyoni, abandi nibaza amaramasa ndaba nabatsinze. Bakame nayo yari yariraye, nuko yari yariraye ku ibaba. Ihageze isanga igiti kirayihamagara, yigira inama yo kuhicara igategereza ko inyoni zitahuka. Twigana yuko yari yazindutse izenguruka mu ishyamba ireba uko yabona mu bushorishori bw'ibiti. Nuko yagiye kubona ibona inyoni ziguye mu giti cy'umushishi. Nuko ibatura agaseke kayo ishyira bugeri. Igezeyo iromboka, yegera igiti, izamura ukuboko, icakira inyoni ya mbere iyishyira mu giseke, irapfundikira. Irongera izamura ukuboko kwa kabiri, ifata inyoni ya kabiri. Nuko uko gushyira mu giseke cya mbere rero, ya nyoni yashyizemo bwa mbere ikavamo. Yabikora ku ya kabiri naho bikaba bityo. Nuko ihora ityo, ibura yacira nayemera. Nuko itwara inyoni imwe. Iti nta kibazo, reka njyanaka, abandi nibaza amaramasa nzaba mbatsinze. Bakame uko yakaryamye munsi ya cya giti cy'inyoni zabagamo, yumva zisesekaye ziziririmba umusubizo. Nuko irahubuka, irafata cya giseke, irivugisha iti ashwida, ntibishoboka kuzura aha, barambeshye. Inyoni zibyumvise ziti Bakame, uravuga uduki? Bakame iti hari uwambeshye ngo mushobora kujya muri iki giseke mukacyuzura, ariko nge ndabona bidashoboka. Inyoni ziti genda Bakame, uri umunyamashyengo, reka tukwereke. Iya mbere irinjira, iya kabiri yicokamo, iya gatatu itaho, bityo kugeza igihe igiseke cyuzuriye. Nuko Bakame ikubitaho umutemeri, irarumya, irikorera, irataha. Umunsi wa kane niwo wari umunsi wo guhigura. Rudakemwa atumira inyamaswa zose zo mu ishyamba ngo zize zitabira umunsi mukuru wo kwimuka umutware wazo. Izuba ryarashe, inyamaswa zose zahasesekaye zitegereje ko ibirori bitangira. Amatsiko yari yose yo kumenya ugiye guhabwa inkoni y'ubutware ngo azitegeke. Mu kanya gato Rudakemwa afata ijambo, aha ikaze inyamaswa zose, maze abwira intare, Twiga na Bakame ati ngaho nimumurike ibyo nabatumye. Intare iritontoma iti nyagasani, amata y'imbogo narayabuze, inzoka nayo ntayo nazanye, ariko inyoni ngizi nazizanye ziruzuye. Intare ipfundura igiseke cyayo, basanga huzuyemo ibyari biri mu busa. Inyamaswa zose ziraseka, ziratembagara, nuko iramwaragurika, iburaho yerekeza. Nuko hakurikiraho Twiga, iraterura iti nyagasani, amata y'imbogo hamwe n'inzoka ntabyo nazanye, gusa sindi nk'intare, nabashije gufata inyoni imwe. Nuko ihereza Rudakemwa igiseke, arapfundura, afata ka kanyoni, arakitegereza, maze arakarekura, karigendera. Bakame aho yari yicaye yicinya icyara. Nuko irahaguruka, iterura inkoni yari yapfundikishije ibirere, iyihereza Rudakemwa iti nyagasani, inzoka mwantumye ngiye. Rudakemwa yakira urwo ruboho, akuraho ibirere, asangamo inzoka ihambiriye ku nkoni, ireshya neza na ya nkoni. Inyamaswa zose zikoma mu mashyi. Nuko Rudakemwa itegereza iyo nzoka, maze arayihambura, irigendera. Bakame ica bugufi, iterura icyansi, ihereza Rudakemwa iti nyagasani, amata y'imbogo mwantumye ngaya. Rudakemwa yakira icyansi, arapfundura, arareba ati nuko Baka, amashyi ngo kaci. Bakame irongera ica bugufi, iterura igiseke, ihereza Rudakemwa iti nyagasani, inyoni mwantumye ngizi ziruzuye. Rudakemwa apfundura igiseke, arazireba,
arazireba maze arazireka ziraguruka. Inyamaswa zose zihanika zivuza impundu, izindi zikoma mu mashyi. Nuko Rudakemwa afata ikamba aryambika Bakame maze aramubwira ati, Bakame rero, iri kamba ndikwambitse ni iry'ubutwari. Ni koko uri intwari, ubwenge ntawe mu buhwanyije. Nkuraze iri shyamba n'ibirituye byose, ubigenge, ubiyobere, ubirinde, ubirengere kandi ubitegeke. Tambuka wicare ku ntebe y'ubutwari. Ingoma zirasuka, amashyi ngo kacikaci, impundu ziravuzwa, baranywa bararya bacinya akadiho, ibirori birizihizwa, Bakame yimikwa ityo. Kugeza ubu n'uyu munsi inyamaswa zose zo mu ishyamba rya Manyinya na Maganya zarayiyobotse irazitegeka, yewe n'ubu bifite amahoro n'umudendezo. Ubugabo rero si ubutumbi. Ngaha aho ducumbikiye umugani wacu, mu by'ukuri twarebye umugani ugira uti ubugabo si ubutumbi. Mu by'ukuri uyu mugani ntufite inkomoko nyirizina aho uturuka. Ni bimwe twarebye rero bigira biti insigamigani nyirizina ndetse n'insigamigani nyitiriro. Iyi ni insigamigani nyitiriro rero, dore ko yaturutse ku nyamaswa zari mu ishyamba. Mu by'ukuri inyamaswa ntizivuga, ariko mu buhanga bw'Abanyarwanda n'ikigenekerezo bashakisha uburyo batanga ubutumwa ariko bukagira icyo butanga. Mu buzima busanzwe ibi by'inyamaswa ya Bakame n'abantu ntabwo bijya kure n'ubuzima tubamo. Ntabwo inyamaswa zivuga, nta nubwo wakumva yuko ziganira, ariko iyo ukurikiye igitekerezo wumva ko ziri mu isura y'abantu. Ushobora kuba uri gato ufite ibitekerezo ukayobora abakuru. Aha rero niho abantu bagira bati ubugabo si ubutumbi. Ngaha aho ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi twarebye kuri uyu mugani. Niba uri mushya turagusaba gukanda kuri subscribe kugira ngo ujye umenya imigani yacu. Niba kandi dusanganwe ujye usangiza ibyo tuganira n'abandi bamenye iby'iyi migani. Niba wifuza umugani watwandikira muri comment hasi tukagushakira tukagusomera. Tubibutse ko imigani turiho dusoma y'insigamigani nyitiriro tuyikura mu gitabo cya Edition Bakame cyitwa Kera Habayeho. Ngaho ducumbikiye imigani yacu nakagaruka. Mugira amahoro y'Imana y'u Rwanda, turabakunda cyane.